Juti inkuru z'urukundo mix tugeze mu gice cy'agatano cy'inkuru yacu nziza yitwa Nyambo My High School Girlfriend. Mu gice cy'akane rero twari twasoreje aho nari mvuye mu bukwe ndi mu modoka na Sabrina tuvuye mu bukwe nyine bwa bene wabo Sabrina shiri wanje mushya umukobwa wa mama Kamikazi. Mama Kamikazi nyine wemerekuza mbere umubyeyi ariko ndi mu modoka mutwaye ndimo kumwongoza ngazize twigiri wanje kuharara ariko mfite wasiwasi ko shobora kwasanga Sonia wagira gurufunguzo rwa geto yanje ndetse mugwe twe twagize ibi byiza tugaragara neza cyane tuberewe tumeze nka couple ibikomeza rero mu gice cya gatanu turabe gufitiye hano ku nkuru z'urukundo mix niba utarakora kuri subscribe kora kuri subscribe kuko ni byiza gusa tugutegurira niba uri mushyano izindi nkuru ziriho nyinshi cyane ndetse guhera ku gice cya mbere cy'inkuru wagisanga hano wakanda hasi nyine kuri channel ugahita winjira muri videos zacu reka twitangirire igice cya gatanu ikazi oya ima hari abashyitsi bari burari wanjye bakibazaho naraye kandi ntigeze mbabwira ah that's why hari telefone sheri wabahamagara tukababwira kaza tukajya kwiraranira oya shiri ndananiwe mfite ibitotsi oya ima ahubwo mpobera twaparitse ku ruhande rero ndabanza ndamuhobera nkuko yari abinsabye mu kisengaho gake twaparitse imodoka ku ruhande muri icyo gicuku nuko ndongerana natse imodoka ndamujyana hafi y'igipangu ahatuye nanjye nari mubabariye kuko yarambwiye kandi ni wenyine ashaka kugenda akaryama yarambwiye ko afite ibitotsi yego shiri wanjye yego bebe rego uri bosi wanjye icyo nsabye ndakemera ntonse nabigenzane namukwiye ko hukubuko nuko nkomeza gutwara imodoka twagiye dutuje gake gake nuko tugerayo ya here ya baby thank you maze kwinjiza imodoka afungura umuryango w'inyuma yinjiramo inyuma mpanze kwibaza ibyarimo nuko nawe yinjira mu modoka nibwo naparikaga neza kugira ngo mvemo mbanze musezere baby imana ngo yishime nabuze icyo musubiza nuko ndakomeza ndamwitegereza ngwino hano namusanzaho yari ari mu modoka mu ntebe z'inyuma sanga yari yicaye atangira gufungura ibifungo by'ishati gake gake nuko yihanagura lipstick yari afite ku munwa yagaragaraga nkunaniwe ngo afite ibitotsi ariko ashaka kubanza kunshimisha nyine nanjye numvishe mugiriye impuhwe ariko bwaho kubaganya bwe ntiyarekeyeho arakomeza arancokoza arankubagabinira nuko numva nanjye kwihangana birananiye aza muri kanzu nuko arahindukira amanura umwenda w'imbere nanjye mfungura ipantaro yanjye nyimanura naho gake uko iri yose imyenda nambaye nuko dukora ibyacu vuba numva ndishimye numva ndenjoyinze karako kwiba nyine nawe urabyumva dusoza vuba nuko nyuma yinjira mu nzu nkati imodoka yenge kuyirarana nuko ngani wanjye nyine mu gitondo cyakurikiyeho mfata telefone nuko mpamagara Sonia waramutse ute mukunzi meze neza ntari bi biteze sheri ku bitaro bavuze ngo ukize kubera iki ima ku bitaro bambwiye ko ntwite ngo akosone hacuritse ikizo brage ngo uratwite yego ima ndatwite nshuti neza amatwi ntumvishe mbaye nk'uwikanze ndetse umunezero wanjye wose numvura yoyotse ariko se bebe sinakubwiye ngo n'uburi mu minsi ya danje ujye umbwira be narakubwiye ahubwo ngira ngo ntabwo wabihaye agaciro ngo wambwire ryari Sonia ko numva ntabyibuka rwose Sonia nta kintu nk'icyo wigeze umbwira narabikubwiye n'uwo munsi ndabibuka niwo munsi naraye iwawe nshuti neza amatwi ariko ubwenge bwanjye bwagerageje gukurura ariko nibutse rwose neza nta kintu nigeze ambwira pe icyo nibuka ni uko umunsi yari iwanjye yabwiye ababyeyi be ko ari kwa mushuti we byababwiye ko ari kwa Alice sinashatse rero kuburana nawe cyane nuko ndavuga ngo reka ibitekerezo byanjye n'ubwenge bwanjye mbishyire kuri business yanjye ibindi mbyihorere singiye kuri stress ndavuga ngo reka umwanya wanjye n'ibitekerezo byanjye byose mbishyire kuri business wenda n'ibitekerezo byanjye biraza kujya ku murongo bimere neza njye ku ruhande rwanjye numvaga ntangiye kwikundira Sabrina umukobwa wa mama Kamikazi ngeze mu kazi kuri ya kafe nafunguye njya mu gikoni ntangira kujya bari njye witekera kuko nabonaga abakozi banjye bafite akantu kameze nk'ak'ubunebwe nkahava nkajya gukontorora by'amatafari ariko cyane cyane nkibanda kuri kafe kuko nabonaga hari ibintu abakozi bo muri serivisi aribyo bakeneye kumenya oya mu iterambere ryanjye nshuti neza amatwi hamwe n'abakozi twatangiranye hari impinduka nabo ubuzima bwabo bwagiye bugenda bugira nkabibona urwego nabakuyemo ntangira kugenda mbinjiza mu rundi rwego mpereye kubona atangiranye nabo mu matafari n'amapave kugeza kuri abangabo bamfite kuri resitora ntangiye kubyifatiramo nkabyigiramo abantu bajyaga baza kuryaho batangiye kubona itandukaniro cyane cyane ku ruhande rw'ibikaranze nk'inyama ndetse no ku birayi naho hari utuntu nagiye nongeramo no ku bijyanye n'amafiriti y'ubwoko butandukanye hari ibirungo runaka najyaga nongeramo biba ngombwa ko abakozi banjye bahawe rero kuri kafe ntangira kubaforoma bundi bushya cyane cyane abo mu gikoni nkabere ku buryo bazajya babikoramo muri iyo minsi Sonia yarambwiye ko atwite akazi nagahaye agaciro cyane
kimwe mu bintu nakoze nashimishije abakozi mbazanira imashini ihati birayi n'indi ukata amafiriti cyangwa ikata tu design nshaka gukaranga iyo nayo nayitumye hanze nyine niyo yindi ndetse umugabo wa mama kamikazi yakomeje kugenda mu bitekerezo nanone ambwira ubundi bwoko bw'ibyo kunywa nazanamo akambwira n'ibindi bikenerwa ibindi nka byishakira kuko hari ahantu heza hari strategy n'abakiriya bari batangiye kwitabira cyane bagenda biyongera nyine nkabibona byompa ve n'amatafari yanjye nabyo byari bikomeje nakoze uko nshoboye nongeramo inyama zihene nongeramo brochette nshyiramo ibiti ariko byundi bwoko ndetse nyuma y'ukwezi nakodesheje ikindi cyumba ku ruhande cyo nashyizemo depo y'ibyo kunywa by'inganda zitandukanye amamodoka agaparika nyine akaza kurangura nshyiramo ibisindisha n'ibidasindisha ndetse nkomeza no gucuruza bisanzwe mbona business itangiye kwemera nyine abantu babaga benshi cyane cyane nimugoroba muno muri weekend bakaza byawe ngombwa ko nongeramo abakozi ba muri service y'abakobwa babiri n'umuhungu umwe ubara abaseriveri nyine ndetse uwo musore nakuye mu by'amatafari niwe nizeye cyane kuko Samuel we twatangiranye kuva kera igihe nabaga ntari rero niwe wagahambereye akamara raporo ndetse Samuel yamverisaga neza amafaranga yose akayama yose kandi akayamera ku gihe buri mugoroba nyuma yuko bacuruje muri iyo minsi rero Sonia yabeshye wabukagiye muri stage ahita afatiraho azi wanjye uko kwezi kwa mbere atwite yaravumisaga cyane yaragaruraga cyane ndetse no kurya bonaga bita murimo cyane twarabanye ariko nge numvaga mufite impuhe cyane ramufashaga ndetse nka muhata care ndetse muri iyo minsi yose kuva twanye ntago yigeze amenya ibijya mbere hamwe na Sabrina umukobwa mu makamikazi ugeze amagingo ngaya amenye bimwe ibindi ntabimenye kuko ntago ndi umuntu wo kumuha buri detail purani ko mbona ari ikizami ibyo niwe mubwiye avuye ku ruhande avuye kugarura nyine ku ruhande rw'inzu urakoze sheri uhabwaga iminsi ibiri kugira ngo duserebure nyine ubunani yarakiri wanjye nyine iminsi yakurikiyeho rero twarimo dutegura inkoko nyinshi turi bukoreshe ndetse tubaga n'ihene nk'eshatu twari twatangiye kwitegura twari tuzi ko uwo munsi kuri bonane hari buze gushya hari buze kuza abantu benshi cyane bakaza kuri iyo kafe yanjye nafunguye ndetse hari haramaze kwaguka nsigaye ndanguza n'inzoga twarafatikanije cyane uwo munsi n'abakozi banjye bose ndetse na Sonia yari yaje gutanga umusada Sonia yafashaga abo bakobwa gukura ibintu mu mafirigo guhanagura ameza wenda se gushyira mu maserviette mu birahure ndetse umunsi mu masaha munani ashyira saa cyenda mama kamikazi n'umugabo we baramamagaye bambwira ko bari buze aho ngaho ndetse saa kumi bari bahageze we Sabrina na Sabe n'umukobwa wawe muto witwa Ange baje nyine bankore surprise bari baje mu rwego rwo kunteza imbere no kusupportinga mu gutangira nyine niyo ya mwaka mushya ariho baje gukurira bonane barantunguye baza kwaho ngaho ku kazi njya kubasuhuza ntageze nambaye apron yanjye kugira ngo ntiyanduza narikanze kubabona kuko nyine bari bankoreye surprise baza bose nk'umuryango binyereka rwose ko banyiyumva mu pe oh murakaza neza papa happy new year mirve mama happy new year mwaka mushya muhire yo sobe umeze tigisa bose ndabasuhuza ndetse Ange na Sabrina bamuberera rimwe abakobwa ba mama kamikazi nabiritse ahantu heza hatuje bari bwicare barahishimiye baranyikiriza ariko amaso yanjye ntabwo nashaka kugira ngo nyahindukize nyahuze na Sabrina bicaye bose mu muryango barijishaga nyine nkigira nkaho nta bintu byinshi tuziranyeho turagutunguye twageze ngo tuhagere kare batadutanga intebe murakaza neza komande bahite bayishyiriraho se cyangwa murahava mutinze reka tuzane ibyo kunywa turahava dutinze komande muramuyishyiraho reka iziko ribanze rifatishe neza wowe banze wakira abandi bakiriya twe turacyahari turahabaye turasohoreza hano ngiye ndashaka kumpa amazi Sabrina yahise yaka amazi ndamwenyura mbwira umukobwa umwe mu bakoraga serivisi ndamuhamagara nyine kugira ngo aze amwakire maze kumubwira icyo ajya kuzana icyancanze natumwe no kubona Sonia yari wazanye ayo mazi n'ikirahure nahise nifata mu mayunguyungu byancanze Sonia asubaje ati koko ubuse niwe wabonaga akwiye kuza kwakira abashyitsi icyo nakoze nakomeje kwitegereza kugira ngo ndebe ibijya mbere njye nakoze uko nshoboye kugira ngo nkomeze kwitegereza Sonia ataba byagira ikintu kibi icyo ari cyo cyose akora mu guhereza amazi Sabrina nyine warusabye amazi gusa yaragiye abasuhuza bubashye ndetse aramwakira amusukira amazi nuko arakomeza yisubirira mu kazi ke nk'uko twari turimo gufatikanya muri ako kanya uriya niwe Sonia Sabrina yanyoherereje mesaje nuko ndaseka ndetse ndanamusubiza mubwira ko ari we ndaseka turakomeza ducati ngaho gake ndetse ijwi rya Sonia niryo ryangaruye mushuti ko mbona wishimye cyane kubera iki Sonia ndabona wagiye kure mu gucatinga cyane urimo uranacatinga ukanaseka
None se simbyemerewe Sonia. Oya, nagaruka byumvuze ko utabyemerewe. None se bariya nibo ba family bawe. Wambwira gahungutse. Nibo bene wanyu. Sonia kutangiye kumbaza ibibazo byinshi. Oya, no kubera nabonye uburyo basuhuje ubashye cyane. Munatira brage bimeze nkaho muziranye cyane. Niyo mpamvu ngubajije gusa nta yindi. Kandi n'uburyo binsobanuriyemo ngira ngo uriya mukobwa ni mukuru niwe Sabrina. Uranahaye amazi niwe Sabrina. Ariko wa mukobwa urarenze. None se ibyo byose ni iby'iki? None se Sonia ubundi bababo cyangwa batababo cyangwa atari bo hari icyo bikurebaho? Ku buryo byo gutwara umwanya ukabyibazaho cyane. Uragira ngo ngiye kugukorera presentation, ngiye kugupresenta. None se umpresente ku familia yawe hari birenze? Nambwiye se ko uri ari mama na papa mushya. Ariko sheri nawe usigaye ugira amahane. Kuri kuva igihe utangiye kumbwira ko twite usigaye ugira amahane. Ese ubundi ubwo urabona bikwiye ko buri kantu kose kamwanganirizamo nkaho ukeneye kumvangira. Sonia rega se ndi umwana yumbajije ikibazo bigira ngo umeze nk'undi kundira mu bwonko mba mbibona. Ufite gahunda yo kunyicira umunsi se? Umva ikindi Sonia, unyicira umunsi. Ikindi ugomba gushyira mu mutwe ukanamenya. Ingiye nzi igihe nzashakira. Siko bimeze n'igihe nzafatira umwanzuro n'igihe nkizi. Kandi niba ari uko gupresenta uvuze, gutegereje gato. Igihe nikigera nzabikora nta nubwo ari wowe umforuse. Uri sari cyo tabona nubona ko uyu munsi twaje dufite umunsi mwiza muri business kandi dufite n'abakiriya benshi kuki ushaka kunyicira umunsi niba umvuda ashoboye gukora ibintu byawe neza ku murongo uwe ndekangiye ibyanjye mbikore neza sibyo kandi niba umvuna niwe n'ukuri nta kibazo ndakubohoye ushobora kuba wigendeye bone tukaza kubonana nimugoroba tutuneza amatwi ngiye numvaga numvaga Sonia atanshimishije kuko ibintu byose Sonia yarahubuka kandi ibyo byose arinza ngeza yanyinjije muri ibi byose byo gutwita abizi kuko ni umuntu utekereza neza afite ubwenge gukora neza Navuye iruhande rwa Sonia ni kusubira muri gahunda zanjye kuko abantu bari batangiye kuba benshi cyane aho ngaho nkorera ndetse muri ayo masaha kuri umunsi w'ubunani komande zari zatangiye gucicikana twagiye tangiye guseriva ibyo kurya byo kunywa hari abaje bararya barihita bigendera kujya kubikomereza ahandi hari n'abaje barahaguma nyine barenjoyinga abenshi bahavuye mu masaha y'ijoro saa tano nubwo hari abo twakomezanyije nyine umwaka bahurasa duhari twese aho ngaho iwanjye numva biranshimishije Wenshutunize amatwi abantu babaye benshi cyane umunsi business yagenze neza ndetse twarinze kujya gukodesha n'izindi ntebe za plastic. Kuri njye umwaka mushya nari nagutangiye neza muri business ndetse twari nishimye cyane. Icyo nshimishije kurushaho nuko nari ntangiranye umwaka mushya nyine n'abantu banjye ba hafi. Happy New Year. Yari message yari yongiye kusa nk'inkura mu bitekerezo bya kuri nari ngiyemo ndetse irongera nshimisha nyine. Ku munsi wakurikiyeho nari mu rugo numva naniwe cyane. Oya inyungu twe twayibonye twungutse cyane pe nafasha karuko k'iminsi ibiri ndetse bagenzi banjye bose dukorana abakozi banjye mbakiruko nabo k'iminsi ibiri kubera ko twe twakoze cyane nagira ngo rwose baruhuke oya mbere uko tuvaho kuko twafunze mu saa 12 za mu gitondo twaragerageje dusiga ibintu byose tubishyize ku murongo w'amasuku intebe zitaruwe mbere yuko dufunga nyine kuko nari mbahaye konje y'iminsi ibiri ndetse Sonia nawe naramubwiye ngo kubukeye ashaka ko najya mu rugo ngiye kwishimira umwaka mushya na famiye ye bawutangirane nubwo bitari bibi murimo ngo yashaka kumbira uruhande cyane nari nimubwiye ngo agende azagaruka nyuma y'umunsi mukuru hey hello happy new year to it's been long time uwo yari umucuti wanjye rero umwe mu bashuti twiganye muri Korea yari umusore uturi mu kigero kimwe umuzungu w'umunyakanada nawe wakundaga karate cyane twahuriye muri Korea rero igihe najyaga kuhiga aho umucuti wanjye cyane nari nshimishijwe nuko anyibutse akamamagara kuri telefone kubera ko hari hashize igihe kinini tutabonana uri umuntu mubanye imyaka ine kurenga abari inshuti yawe ya hafi iyo mudashwanye ahubwo mugahuza iyo mutandukanye rero mu buryo umwe cyangwa ubundi abari umuntu wabayeho mu buzima bwawe yagarutsemo ubumva ari ibintu byiza twaraganiriye cyane duhana amakuru menshi ndetse icyanshimishije ni uko yambwiye ko azaza i Kigali kandi ko azaza vuba nyuma y'ibyumweru bibiri ndetse yambwiye ko mu byanshimishije ko papa we amaze amezi abiri ari inaha wari business yaje kwigaho ngo mu Kinigi yambwiye ko ngo papa we hari asanzwe agira amakampani y'ubukerarugendo ibyo nari nsanzwe mbizi ambwira ko ashaka gufungura ishami mu Rwanda ndetse akaba yafungura na hoteli nyine mu Kinigi ngo kugira ngo abazungu bajye baza ngo birebere ingaryi yes iminsi mike nzaba ndaho ngaho oh you welcome my brother Derek ni ryo zina rye yari umutipu usetsa cyane nawe yari mu banyakire neza igihe nagiraga muri Korea bwa mbere kuko twahujwe na karate cyane nubwo twiganaga muri kaminuza imwe Oya arena tuno twajyanyemo bya karate tugera ni wawe muri Canada kandi nabwo yamfashe neza cyane. Umunsi ku cyumweru nari nibereye mu rugo ndimo nkora isuku
nabonye imodoka yinjira iparika iruhande rw'inzu yanjye nari narakodesheje mu gipangu yanaketse ko ari nk'abashyitsi b'umuturanyi wenda baje bagaparika iwanjye kuko imodoka y'umuturanyi nari nyizi nuko nyuma y'iminota nk'ibiri numva abantu basohotse mu modoka ndetse numva n'umuryango kuri salo yaho nkodesha barakomanze oya nta muntu nari mfitanye nawe gahunda cyane ndebye mu idirishya mbona ni Sonia ndetse Sonia yari kumwe n'undi muntu sinahise mumenya ko bari hirya hejuru ntacyo nari nambaye nari natumbuje kuko nari nibereye mu rugo nagiye gufata t-shirt ndayambara kuko nari nzi ngo Sonia azanye ari kumwe nande nshuti neza amatwi maze gufungura neza neza mpita nibwira ko ari mama wa Sonia kuko barasaga cyane niwe wari uparitse iyo modoka ni nawe wari uzanye n'umukobwa we numva ngizemo akantu k'akikango murakaza neza ni karibu umunsi murakaza neza mama yego murakoze kutwakira amakuru yanyu muri hangana gato nari nkiri ntaratunganya ibintu byose nkiri mu by'amasuku nari ngiye kuyakora ni niyo mpamvu ntize guhita mbafunguriza nuko mbasaba akanya gato kugira ngo mbanze njye kwitera amazi ariko mu mutwe nari mfite ibibazo byinshi ndi kwibaza mvuye muri dushe naragarutse nsanga Sonia yageze mu gikoni arimo arateka ariko sinashatse kumuvugisha byinshi narifurushije ntangira kujya niseta wenda nkamwenyura nkagaragaza ko nta kibazo ariko mu mutima ngiye ntabwo nari nishimye kuko ntigeze ampa amakuru ko ari kuze noneho yari yaje azanye n'umuntu nta makuru igeze ampa kwicara mu ntebe zo muri salo murakaza neza mama murakoze rwose ni karibu mama Sonia nawe yahise abwira ibi mama we bigaragaza ko Sonia nyine yisanzuye ari we mu rugo tayari hamaze kuba iwe mu rugo Emmanuel uyu ni ishyari wanjye mama ni umukunzi wanjye mama turahuza cyane ok ni byiza kubamenya mama mama uyu ni Ima niwe mugabo nakubwiye ngewe ku ruhande rwanjye sinari nzi ibyo yasohora abantu ye mama we ntacyo nari kurenzaho byabaye ngombwa ko ntuza kugira ngo mbumve mama wa Sonia yambajije ibibazo byinshi guhera kuri famiye yanjye ambaza aho famiye yanjye ikomoka aho twagiye tuba yambajije akazi nkora n'ibindi bintu byinshi ngiranyigo yagira ngo abihuze n'ibyo umukobwa yamubwiye hanyuma byakire uko nzi Sonia Sonia nta kintu yahishe mama we Emmanuel ibyo mbere byose ndabizi kandi ndabizi ko umukobwa wanjye wamutinda atwite nibyo yashatse kubimpisha ariko ngenda koze narabivumbuye ariko nge sinzi gahunda mufitanye n'uyu mukobwa kuko ise w'uyu ni umunyamahane cyane aramutse abimenye mbere nta mwanzuro murahafata sinzi icyakurikiraho oya nta kibazo gikomeye mama nge ndimo nditegura ndimo ndashyira ibintu ku murongo ibyo ntibigutere ikibazo mama wa Sonia bigaragara ko ibisubizo nari muhaye bitari bimushimishije ijana ku ijana ariko nk'umuntu mukuru yarabyakiriye nyine we ntiyigeze ashaka kumburanya nta kibazo papa gusa icyo ngo usabye ntuzabitindemo kuko ushobora gutinda gufata umwanzuro ukikanga amazi atakiri ya yandi ngiye hari urugendo nari mfite hari urugendo ngiyemo reka mbe nsize uyu mugore wawe hano Sonia asigara hano kandi uburyo mbona yaratuje munsi nshaka ko byaba bibazo hariya mu rugo gusa kubw'amahirwe nuko muri iyi minsi papa we yagiye hanze nimwe mubanaho mu mizi ya mbere abanze y'icumi iminsi isigira imbere sinzi ariko niba ibyo ndi kuvuga muri kubiha agaciro yego turabiha agaciro mama nta kibazo rwose ari mu maboko meza mama wa Sonia yarahagurutse ahita agenda ajya kwatsa imodoka nuko mama yatsa imodoka aragenda nanjye mpamagarara mu muryango we ariko imodoka arimo asezera kuri nyina nanjye ngo mama hafi kugira ngo aze mbaze muhate ibibazo none se ibi ni ibiki koko ibi twabyita iki ibiki se kandi ma none se Sonia ni gute uva mu rugo ukazana n'umubyeyi ukazana na mama mukazana mukantungura utananye mforumye utanambwiye ngo nitegure none se buriya guhura kwanjye na mama wawe ubifata ute cyangwa mukaza mukangwa hejuru gutya muntunguye natumbuje n'iki n'iki ntaranakora n'agasuku ariko Imana nawe ntugakomeze ibintu ntabirenze wowe ntabwo ari byiza ntabwo ari byo ntabwo ari uburega bukwiye gukunkurira ibintu byose uko ubishatse utanabitekerejeho utanangishije inama ukabikora mu buryo ubishakamo gusa ngo ni uko utwite rega Sonia kuba utwite nge nta ruhare runini nabigizemo uri umuntu mukuru urizi ariko Ima wumvishe ibintu mama avuze ukuntu papa ameze akazi ka akazi kanjye none se ngiye ibyo mbwirwe n'iki katari ibyo bapanze kumbwira wowe na mama wawe Ima please oya oya Sonia oya kabisa iyo mikino nk'iy'abana nayo nshaka Sonia ikibazo cy'inda ntabwo cyabayeho mbere nkakugira inama ntabwo ibintu uri gukora nta n'ibintu bw'ibintu wakoze hari ibintu by'umuntu usobanutse none uraza ukantungura na mere kandi wicara uzi ko ibi bintu bituma nibazaho ibintu byinshi turatuma nibaza n'ibindi ahubwo na nibaza ko wenda ari n'undi atari ngewe ngo oya byo tubyure sinshaka ko tubivugaho ariko umenye ko ibyo uri kunshyiraho byose ntabwo ndi kubyakira uko byakabaye ariko si Sonia nk'ubu hari gahunda nari nateguye hari umushuti wanjye ugiye kuva hanze
numutipe numuzungu twiganye muri Korea araza avuye muri Canada kandi arahagira uyu munsi ninjoro arahagira uyu munsi mu gicuku sinzirire cyo gukora kandi gitanda ni kimwe ne naramwemere kazaza tukabana eh bivuze ngo none ubwo mushuti wawe nuho hagaciro kundusha ngewe tari mushuti wawe n'umwana wawe ubwo hagomba kwa gaciro umva Sonia wigira ibintu birebire sombwe ngo ntabirenze gusa hari ikintu bita gahunda n'ibintu umuntu aba yarapanze ibintu umuntu aba yarateguye barabiteguye none se wowe mukuru tishe kandi ari wewe twari twarapanze mbere none nani kintu ugeze umbwira uva bibi hari ikintu bita gahunda ushyira ibintu ku murongo umuntu utagira gahunda abajagaraye abajabiri aha none soko nakundi nahundi muntu ufite hafi ndeje gusaba Sabrina mfashe Sabrina afite inzu nini ngo ngukingiye nje kuba kwa Sabrina oya today you just can stay here sinzi ukuntu Sonia yakiriye ibintu ariko ibintu Sonia byo yigira nk'umwana muto ntabanze gushyira ibintu ku murongo birambabaza pe birambangamira nanjye nk'abaho nk'umuntu ujagaraye Sonia sho kuba yarateteshejwe cyane nagiye mu gikoni ntangira kwitekera ndetse Sonia nawe yarane nkurikiye bara baby barangi sinarinzi ko warufite izindi gahunda wari warateguye ntakundi reka tubigihurire gutyo tu sinakubwiye ko se ndi bubwire Sabrina akamfasha akabimfashamo sawa nyine nawe wo Sabrina ubumbwira ndabizi ko babaye gusa ntibikubabaze birambabaza ni kuri Sonia birambabaza nkabona kutaranakura mu mutwe ibintu byinshi bikora nk'umwana niba baragutetesheje cyane ngiye biranyobera ah mbabarira ariko nagusabye imbabazi cyangwa nigendere ngiye nge kwa Alice banze wakira umushyitsi wawe ngiye ndabaromba ndi hanyuma kugira ngo mwinyo n'umushyitsi waze mu bigenze nkuko mwabiteguye cyagira ku buryaryo gusa ibyo byose wabikoze utabizi je muri saro utegereza ibiryo bishye ndatetse numvaga ntishimye biba ngombwa ko mura kukanya mita mpamagara Sabrina nkamubwira Sabrina hakiri kare akaza kumfasha akanyakirira Derek akamucumbikira kuko Sabrina yari afite inzu nini kandi ibyumba byo byose byari biri meze neza ku buryo byakakira umushyitsi nawe ntabangamirwe I'm so sorry ni uyu munsi gusa sibyo nari ndamutegereza then you will let me know isaha ari buzire ntacyo ndamutegurira hari burare okay uraza kuntiza imodoka ngiye kumwakira sibyo kuri airport ariko se no rurambwe imodoka yawe iri mu nzira ntabwo ira kugeraho oya ku cyumweru tarikesheshe tu nibwo nzajya kuyifata ehe niza imodoka yange igomba guhita iruhuka isha yaragakoze pe niko bimeze kabisa nge nawe so bizi se tuzahita twimukira kuyangiza buri nshyashya eh atangiye kunyiryaho okay oya bebe eh nari bi muze kare tugira rero naganiraga na Sabrina kwakira umushyitsi wanjye ugiye kuva muri Canada umutipe umuzungu twiganye muri Korea yari inshuti yanjye cyane muri Seoul dukina na karate ngo papa we agiye gufungura hoteli y'ubukerarugendo mu Kinigi ndetse yarambwiye ko ari bugere kuri ya poti Kanombe saa sita z'ijoro maze guteka ibiryo nuko ndarura ntegurira Sonia nicara sinashatse guhita njya kugenda ngo nanjye nkumite nanjye kurya kuko numvaga ntishimiye namize fresh nari nkifitemo akantu k'agashiha mpita mureka njya kuba nirihengitse ndaryama nkanguka saa tatu z'ijoro nsezera Sonia mumubwira ko ngiye gufata imodoka kwa Sabrina ibyo byose byarangiye rero nuko njya kwa Sabrina kugira ngo ufate umushyitsi eh none sema urugendo rute gutyo kuri airport usiko mu maso kigaragara kuri akaye yanago nishimye ra mukobwa wanshije mu mutwe cyane reka mbe nigendeye nawe tutazo gushwana ngawe wowe dushwane yahise anyegera Sabrina yaragasazi atangira gufungura imyenda yanjye ndetse ashaka ko dushwana mbigaragare ko yaramaze igihe kinini ankumbuye akumbuye ko dukina aka gakino kacu nuko Sabrina yaranshimishije na twarabisoje yire njya koga numva nishimye ndetse nasoje rwose n'umujinya Sonia yari yanteye numva wayoyotse turangije dufatanya gutegura cya cyumba Derek ari buryamemo cyageze mu saa tanu nubwo Sabrina yarananije nyuma yaho nahise ntangira urugendo rugana ku kibuga cy'indege nagiye bisanzwe ntihuta cyane kuko nta cyanyirukansaga ndetse natekerezaga byinshi kuri Sonia nkabona Sonia arahuka mu bintu byinshi ndetse nkabona Sonia ataritegura kwitwa mama ubonaga gifite ubwana bwinshi mu mutwe sinzi uwo yigana wenda sakeka ko natwita ari bwo azaba nshoboye cyane nongeye kwikanga numva ndakajwe mu gihe icyo gihe ntwaye imodoka ngana ku kibuga cy'indege n'igikorwa yakoze cyo kuzana mama mu rugo atambwiye ndetse mama we yarantiye ubwoba ambwira ngo papa wagira amahane cyane ku rundi ruhande njye numvaga nshaka kwisanzura wenda urukundo rwanjye na Sabrina rukaba rwagaragarira buri wese ariko nibazaga umugabo wa mama kamikazi cyangwa mama kamikazi se babifata bate nageze ku kibuga cy'indege mu masaa sita mparika imodoka ntegerezaho gato nibutsa Sonia ndamuhamagara namubwira ngaze gufunga imiryango ndabizi na Jita ashobora no kurara hadafunze kandi we nkatinda kugaruka hey mame yo Emma it's been a long time man twari twishimye cyane rero ngira Derek duhana push kuva igihe kinini nyine dutandukanye tuva muri Korea yari umugeri ji yanjye byatari twarishimye mufasha gutera ibikapu yarazanye nuko tujya mu modoka
Umudoka twaganiriye ku bintu byinshi twihukiranye ubuzima twabayeho muri Korea yarimo gutangara amatara Kigali ya muryohi kuko yibazaga ko muri Afrika nyine nta mugi uhaba wenda ari mu mashyamba gusa. Uyanjye ku Rwanda rwanjye abantu nasize muri Korea numvaga nazongera guhura nabo ariko imisozi niyita gihura ariko abantu barongera bagahura. Iyo ubuzima bujya bujyana byinshi ibindi bukabugarura. Bikongera bikagaruka cyangwa bikigendera. Twaragiye tugera kwa Sabrina ndetse Derek musobanurira ko ibintu byifashe. Ndetse mbwira ko nta kibazo ambwira ko niyo ntari kwirwa mubwira ambwira ko anyizeye ko nta mushyira ahantu atari umutekano ahantu hadasobanutse. Sabrina rero twamusanze muri salo bigaragara ko nawe atari yaryamye yaradutegereje naye namugoye mu rundi ruhande. Sabrina ari kuryamye kwiruhukira. Yap, nahisemo kubategereza kuko sinari nzi ko umushyitsi wenda hashobora gukenera kurya cyangwa agakenera ikindi kintu cyihutirwa wowe ntugisobanukirwa. Ubyo nta kibazo ntibikugore ngenda byitaho. Hey, hi. Hello. Barasuhuzanya. Sabrina nyine na Derek. Sabrina uyu ni best friend wanjye yitwa Derek. No muri Canada twiganye muri Korea. This is Sabrina. Bahanye ukuboko. Nuko nyuma nsaba Sabrina ngo mwereke icyumba ari buze kuba arimo. Muri ako kanya najya umushyitsi wanjye ntangira kumutegurira icyayi. Nta kibazo nari mfite kuko Sabrina yagiye gukora shopping ibintu byose by'ibintu byinshi biba bihari nk'ibirungo. Numvaga nyine nta buryo natekera umushyitsi namwakiriza. Mugihe nabo ndi mu nzu aho ngaho kwa Sabrina. Tumutekere iki? Amaspageti arimo? Ufite inkoko cyangwa hari amafi? Byose birahari ariko hano se haburi inkoko? Ha muri freezer? Hano hakugira ngo haburi inkoko? Haburi isukari? Ubuse ntizabaye barafu? Iyi niyo mpamvu nari nabaye ndetse kuryama. Reka ngufashe tubanze tuyishyire mu mazi ashyushye yongere ibe fresh. Nuko afatamo inkoko imwe muri freezer ashyira mu isafuriya nyine itereka kuri kuka. Tera brage, Sabrina ntiyashatse guhita ajya kuryama, Derek nawe yabarangije gukaraba. Yaraje yifatanya natwe ndetse yagaragaraga nk'unaniwe. Turangije kurya, tuganira ku tuntu n'utundi ndetse nanjye naraye aho. Nagiye mu kindi cyumba ku inzu ya Sabrina yabagiraga ibyumba bitatu. Rirambika, Derek nawe ajya mu cyumba cye. Sinashatse kuhava ngo ngende umushyitsi wanjye wenda umushyitsi wanjye nyine yakibaza ibintu byinshi. Ikintu byutse saa tatu za mu gitondo, nsanga Sabrina nawe yabyutse. Derek nawe sinzi niba yari yabyutse akongera akaryama simbizi. Kumuryango kwa Derek nawe nsa nkufunguye, Sabrina nawe yibazaga ibintu twakoresheje nijoro, mufashe isupo gake. Nuko nyuma nibuka Sonia kari mu rugo iwanjye, nuko mfata telefone mpamagara Sonia. Wabyutse neza Sonia? Yego meze neza. Ejo wagiye warakaye? Ntiwanagaruka? Oya, byabaye ngombwa ko ndara hano kwa Sabrina kuko twaje dutinze, biba ngombwa ko mfasha Sabrina ibintu bike bike kwakira umushyitsi kuko umushyitsi ni uwanjye. Okay, uyu munsi ugaruke ngende ajya kwa Alice. Uzi, nubabuzeza ko umushyitsi wawe atazatinda. Yego, Sonia azamara nk'icyumweru. Nyuma azahita ajya mu Kinigi. Yego nyine wowe ugaruke mu rugo, simbabangamire, hanyuma umushyitsi nagenda ngiye nzahita ngaruka. Icyumweru ndaba ndi kwa Alice. Okay, nta kibazo. Derek nawe mukandikanya arabyuka aza muri salo. Gusa yaje muri salo nta kintu yambaye hejuru. Derek ansumbaho gake kandi afite umubiri munini kundusha nyine koze tize cyane. Ziremera. Kuva tumenyanye twamenye ari umuntu ukunda siporo cyane. Papa we ni umuzungu w'umunyakanada ariko mama we ni umwirabura wo muri Jamaica. Urumva rero ni umumetisi ukuntu. Mama we ni umwirabura wo muri Jamaica. Gusa nyine mama we ngo afite n'ubwenegihugu bwo muri Canada. Ubwo rero Derek ni umunyakanada wuzuye. Sinzi ukuntu nahindukiye ndeba uburyo Sabrina arimo amwitegereza mu gituza, areba n'amaboko ye, areba n'imisatsi ye. Nuvuga ahita nahita nkuramo t-shirt yanjye nagira Derek ngo ayambare. Sabrina adakomeza kumwitegereza, numva nsa nk'ufushye. Ariko nyine yari yantanze kugera muri salo aza yadegaje. Yanze kunywa icyayi ariko asaba kunywa ji ngo n'amazi menshi cyane yo kunywa. Twagumye kwa Sabrina rero twisanzuye tunutundi mwagasohoka ndakinjira tukisanzura nyine bigeze mu masaha kumiza umugoroba. Nuko Derek namujyanye iwanjye nyuma yuko Sonia yari yambwiye ko yagiye nyine yagiye kwa mushuti we Alice. Oya, Sonia hano iwanjye hano hose yari yakoze amasuku pe, hari hakeye cyane. Ndetse na Sabrina yari yampaye imodoka ye yayintije ahantu hose twakenera kujya nkaba tugakoresha imodoka nyine ya Sabrina ariko nkaba ari njye wishyiriramo esansi. Basi nyine ngo tuyikoreshe dukomeze gahunda zacu. Sabrina ntari birye twarisanzuranagaho cyane. Nuko nyuma y'iminsi ibiri navuye aho njya kureba uko business yanjye yifashe. Ibintu byose byari biri kuri gahunda kandi nakomunikaga cyane na Sonia kugira ngo menye nyine uko amerewe kuko yari atwite. Mu mezi abiri kuva Derek agiye mu Kinigi guhura na papa we aho ari gutegura hoteli, njyewe na Sabrina umukino wacu nyine wo kwishyanwa warukomeje nyine no guhuza cyane.
Ndiyo minsi Sabrina yajyaga siwanje kongera gasubira iwe. Gusa byagezaho Sabrina nkabona ntashaka ko mukoraho. Sabrina uziko nifuzaga kari wewe wakabaye utwitinda yanjye. Pe. Eh kubera iki? Sinzi impamvu utajyibona ariko ikintu uvuze mburi cyo ndinzaho. Turahuza cyane. Sinzi impamvu utabona ko nkwiyumvamo cyane kurusha undi muntu ari wese. Sabrina njye nkeka ko ngukunda cyane. Erega ima. Niba ari njye wari kuba ufite umwanya nk'uwa Sonia dukundana. Ngo byari gukunda ko nabasha gutwita. Kubera iki se? Indicira abana sinyifite se. Oya Emma. Ngo nyina gutwita ngo bikunde. Ari kene huye nacyo mu buzima niba nabyita impanuka niba nabyita iki ariko nago natwita. Numva ntangiye kugira amatsiko bitewe n'uburyo yabimbwiraga mbara ni serieuse. Gute se bebe. Ngo oya nago nabasha gusama. Mbonye ibintu ambwira tari blague numva ndikanze ariko numva mu mutima wanjye birambabaje. Mwana w'umukobwa mwiza nk'uyu kuko numvuga inkuru nari kwakira neza bihongombwe ko musaba ibisobanuro. Mwana w'umukobwa mwiza nk'uyu ngike atazabasha gutwita. Mwana muto nk'uyu se ni gute ishyira ikizere ijana ku ijana ko atazatwita. Nuko atangira kumbwira inkuru ambwira ko mu gihe yari ari mu myaka 23 kundanye n'umutipe ngo ufite kashi nyinshi ngo ariko ngo ari umutipe ukunda gusinda. Ambwira ko yamurutaga ngo ari umugabo ukuze. Nigaga muri kaminuza icyo gihe. Umuntu wa mbere nabibwiye yari mama. Mama nyine yari nabimubwiye abisiko ntwite. Mama arambwira ngo nzabibwira uwo mugabo bijyanye n'uko ntwite. Ko nta n'icyo yari abuze. Yari afite n'akazi keza. Yari afite n'ibindi business ngakora. Umunsi mama yari yambwiye ngo nzi kubibwira uwo mugabo nahamagaye umushuti wanjye. Ariko uwo mugabo yari hanze arimo yinjira yumva ndimo ndavugana n'umushuti wanjye kuri telefone mubwira ko ntwite. Uwo mugabo arahamagara arabanza aranyumva. Uwo mugabo yaraje ahita anterura nk'akayaga anterura nk'akana. Akimara kumva ko mbwiye umuntu ko ntwite kuri telefone. Kandi yari umukobwa nabibwiraga. Yatangiye kumpita ntacyo yitayeho ambwira ngo iyo nda ni iyande. Ngo ngomba kubimubwira byose. Kwisobanura birananira bitewe n'ukuntu yankubitaga cyane ntamuwe. Akubita ahantu abonye ariho hose n'agahinda nari mfite. Kungira ngo yari yankuye n'uwo munsi. Sinzano yankubise nyuma y'akanya numva ntangiye kubridinga ntangiye kuva amaraso. Naravuye cyane ndetse ngira ngo mviriyemo imbere. Yasinze ntacyo yitayeho. Mu rugo mpita mpamagara telefone mpamagara umushuti wanjye wundi. Nawe yahise ahamagara mama kungira yahise ncika intege. Uwo mukobwa nyine twari duturanye aho ngaho kuri uwo mugabo. Mama araza vuba vuba bahita banjyana ku bitaro. Icyo nibuka ni uko nari ndi kubabara cyane yarambabaje cyane pe. Shahima zari impanga kandi izo mpanga zari zigejeje mu mezi ane. Amezi ane yose na sheri wawe ataramenya ko utwite. Kandi rero yiguteye wabibwirwa n'iki se? Kuko n'igitayi yanjye itigeze ihinduka keretse ari umuntu ubyitegereje cyangwa asanzwe abizi. Ngo ari byo yashyizeho imbaraga umugabo siko yinyweraga inzoga cyane business ze ngo zagendaga nta kibazo ari ukuryoshya gusa. Sinjye ko ntigeze mbyubaha cyane icyo gihe keretse ni nk'uko nguko keretse mbona nyitegereza wenda akunda cyane. Na mama yabivumbuye maze igeze kuri atatu. Oh ihangane cyane Sabrina wanjye. Ariko ntucite ikintu igihe mbona imbere ari heza aho imbere uzabyara. No ariko nta kundi nyine. It's okay nariyakiriye. Gusa nibaho nyine nzashima Imana nta kundi. Niyo mpamvu ngiye ntinya relationship. Sinifuza umuntu twazabana akajya nshyira ku nkeke kuko ntamubyarira. Ubuzima bwanjye narabwakiriye nziberaho gutya nyine mbyakire. Ndabizi neza Ima nta muntu uri gakakira ko mwabana kandi utabyara. Oya kiganiro cye numvise kindemerere cyane nkuru yari babaje nkuru yarambabaje pe. Ariko kandi bitewe nuko namwiyumvagamo yari n'umwana mwiza cyane. None gava mu mugore mwiza umumama mwiza. Haci iminsi rero ariko ntangira kubona impinduka kuri Sabrina. Bona ubusabane bwacu burimo buragenda buzama gatotsi. Mpamvu se wenda nuko nari namubwiye ko mukunda. Shutuneza amatwi bya Sabrina rero byaranyobeye. Shutuneza amatwi muri iyo minsi rero Sabrina nyine tangiye kunyuma umwanya sinzi impamvu niba ariko nari naramubwiye ko mukunda. Sinzi muri iyo minsi rero nari nihugiyeho ni imodoka yanjye nari natumyeho nayo yari yaraje. Nta bintu byinshi byari bikimpuza na Sabrina. Inshuro nyinshi namushakaga ngo duhure yambwiraga ko adahari akambwira ko yagiye mu rugendo. Ibyo byose ni nko mu byumweru bitatu bikurikirana nanjye natangiye guhinduka ntangira kujya ngira imijinya myinshi. Nkumva ntishimye ndetse na Sonia yambaza nk'ikintu nkahita musubiza nabi. Ibyo byose ni uko umuntu nakundaga wese yahitaga agenda nkabona atari mu buzima bwanjye. Sabrina niyumvaga nkeneye kwishima nagenda nkahora nawe nkishima ntiyari akiri mu buzima bwanjye. Nari nsigaranye Sonia. Sonia utwite. Ibyo rero bikaba byakoraho Sonia nyine nawe nkaba mubwira nabi ntanabitekerejeho. Oya Sonia ibyo yakoraga nta kindi inshuro nyinshi yabaga arimo kurira. Inda ya Sonia imaze amezi atandatu atwite. Inshuro nyinshi njye mujyana kwa muganga nko kuri clinique ariko njye mba numva bitanshimishije. Mba numva bitandimo pe nari proud yabyo. Kandi impamvu nsigaye mujyana ni uko mfite imodoka. Akosa sheri ubundi kucyo itetesha cyane ko hari abagiye kuri moto se cyangwa bakagiye muri taxi muri twegerane.
ntibagenda se kandi bakagaruka byo ni umuteto rwose buri gihe subuzaje ntegereza ngo nkujyane nimba nta essence nashyizemo Sonia bibi ni kumbe ntangiye kubinkora umwana taravuka ubusa umwana navuka nzongera guhumeka noneho shutuneza amatwerega Sonia ntago nigeze mukunda cyane nta rugondo rwinshi mufitiye pe nibi byose byo gutwita niwe byaturutseho agakosa gatorero yankoreraga cyangwa impamvu nahitaga nge mbona kare bwo buryo bwo kumubwira nabi nahita mubwira nabi kindi kandi nawe yarameze nko mumaze kunzinukwa ntiyashaka ko dukora n'urukundo ahantu najyaga nduhurukira hari kwa Sabrina umukobwa mama Kamikazi kandi nawe ubu ngubu ntari mu buzima bwanjye arigendeye Sabrina sigaye nkwipa cyane hari umunsi Derek wa muzungu nyine yambajije ku buzima bwa Sabrina oya ntago nese nshaka kwirekura ngo mfunguke mubwire ko twigeze gukundana nabaye nk'ubyigumaniraho gato ndatinya kubivuga ngira imam ngira ntituzashushwane ntituzapfa busa ibyo byose Derek yabimbwiraga mu cyongereza oya Derek nje nakubwiye ko mfite umusheri wanjye kandi aratwite okay imanje rero Sabrina naramukunze ndetse no mu byumweru byashize naramutumiye tujyana imusanze kugira ngo arebe projet dufite na twajyanye mu Kinigi yaraje twari kumwe hamwe na papa yaraje arahakunda cyane eh mwajyanye ngo mu Kinigi ntigeze akubwira ko yaje no Derek byumweru narimaze iminsi ndi bize cyane ntago nigeze mbona umwanya wo kuvugana nawe cyane naganiriye na Derek ni mushuti wanjye twiganye muri Korea ndetse imijinya yanjye nkayishayisha simwereka ko byambabaje kuba ari gukundana na Sabrina kandi Sabrina arishyiri wanjye ntigeze mbimubwira hoya nshutuneza amatwi nanjye Sabrina naramukundaga none mushuti wanjye nakiriye inaha avuye muri Canada mushuti wanjye nizaniye ni ugiye kumuntwara ni nkuyeho umunezero wanjye harije nicaraga nkibuka nyambo ma high school girlfriend hoya iyo nyambo ataza guhubukaga ngafata imyanzuro y'amafuti ajye gushaka kuri ya mugabo wundi ubu mu nyambo tuba turi kumwe ndetse ubu tuba dufite n'abana si byose mba ndigura nabyo Shutuneza amatwi narongeye numva nshakiye tse kujya ibibazo byanjye mbishyira mu nzoga nubwo ntanywaga nyinshi noneho nka mbere ko kugira ngo ntahe karenze nshwane na Sonia mu rugo wari utwita biwanjye nigumiraga mu kabari nkaza bwije nkaza ngo agacoho niryamira ngende nkwe ngaruka mfite ibitotsi byinshi mite niryamira nsinzire nituvugana ibintu byinshi twarabanaga ariko se namwumvagamo pe allo eh mwaramutse ba mudogo mwaramutse papa eh amakuru y'ima meze neza aho mumeze mute kwa twiciye hora aso muryango warawanze oya bamudogo twaraburanye none subwo nujya gukora ubukwe nibwo uzatwibuka wibuka ko ufite umuryango oya bamudogo nzabahamagara ariko ibyinshi nzabyitegurira mbyikorere ariko nimushaka kumba hafi muzaze ntacyo biremewe ariko nimutanaza nzabikora hema ariko usigaye wiyemera cyane gusara bende wanyu bande muvugana ese twavugana iki bamudogo boko se ko batajya bamvugisha oya gabana nibyo impamvu itumye guhamagara mushiki wawe bazaza kumukwa mukobwa papa mukuru wawe urawitabye imana ejo bundi ubwo rero ushaka umwanya uzase nzagerageza ba mudogo nzagerageza ariko ntago niyemera nuko mba nihugiyeho gusa ba mudogo ariko nicishije bugufi cyane kandi urabizi nacishije bugufi murankandagira ubwo rero nicyo gihe cyo kugira ngo nitekerezeho sinshaka ko biriya bintu bizongera kuba nka biriya hoya ariko rekeraho kwishyira hejuru shaho rekeraho shutuneza amatwi uwo yari umwe muri barumuna ba papa tutaherukanaga kuvugana bampamagara rimwe na rimwe gusa nka nyuma y'umwaka cyangwa umwaka n'igice hari nk'ikintu kigiye kuba muri famiye ariko uziko rimwe na rimwe ntekereza kuri bene wacu ngiye nka nomirwa nta kintu bakora kindi kidasanzwe icyo bakora gusa niyo banganirije no kugira ngo banyirike kare ngiye mu bigusa oya nibi bashaka nti bazamenye n'ubuzima bwanjye no Sonia nanabyara umwana wanjye nti bashaka nti bazanamumenye shutuneza amatwi ubuzima bwanjye burakomeza gutyo sheri wanjye Sonia atwite ariko ariwe byaturutseho nge ntazi n'igihe yatwitiye ndibuka hari umunsi navuye ku kazi kare nuko nuko wa musore Samuel anyohereza amafaranga amafaranga ngezeho mbona ni make ngiranije n'uburyo abakiriya bari benshi uwo munsi n'uburyo twacuruje n'uburyo nzi ukuntu ducuruza buri munsi n'aya mafaranga ngeraho iyo bayanyohereje wenda natashye kare nibaza amafaranga yagiye mbitekerezaho cyane uyu munsi ko abakiriya bari benshi aro Samuel bimeze bite bose madamu wawe yaje hano inde Sonia yageze sangahese ko nahiriwe yaje uri muri depo inzoga bose none se yaraje gukora iki katamvugishije yaje ajya muri tiroire ahita abara amafaranga ashaka ambwira ko yakeneye asamwera ko subwusuba urugo ry'Imana ubwo se watanze amafaranga utanambajije umuntu araza agafata amafaranga wacuruje ukamureka uko yiboneye ni ryari se yigeze azaho ngaho agafata amafaranga nabimwemere wowe uje ubona nkuri ibintu nk'ibyo ndaho ngaho boss kandi yaguhamagaye turi kumwe Samuel urebye muri telefone yanjye Sonia sinamuhamagaye saa 5 ngezaho we yaje afata telefone ambwira ko ari kuvugana nawe yarahita ambwira ngo umuhe amafaranga bose waruze cyane ariko muri ya masaha wari uri kubara nanga rero ko biba ibintu birebire ndamwihorera ko nzi ko ari umugore wawe ngiye nabifashe nabyakira uko bimbwe none si ubwo wamuhaye amafaranga angahe
nibihumbi 2030 yafashe yayabaze andayarekeramo shituneze amatwi ntumvishe bincanze mpita mbona ko Sonia ari mu yiga imico mibi Sonia kuba twite ni ngombwa ngakora ibintu byose yiboneye ni business y'amafaranga se kari menshi ni gute saza agahita abwira umukozi ngahita yamuhana n'ikintu ambwiye ibi ni nagasuzugura banese mvuga ko ningera mu rugo turi bushwahane rwose ni gute saza agahaka abakoze amafaranga ubundi ntegereje guhamagara Sonia kuri phone ariko ntiyamfashe mpita mbwira Samuel ko nundi munsi Sonia nibwo yaza ari kurira atagomba gukora ikosa nk'iryo ntazongera kumpa amafaranga atambajije hari ikintu se njya mwima hari ikintu se yamburanye gusa gukora muri business ugakuramo amafaranga ntago ari byo uretse wenda kuba ngeraho nkamurakarira cyangwa nkamusubiza nabi uretse ko nakunda kumbaza utubazo twinshi ngo nuka twite ariko nta kintu Sonia yigeze amburana Sonia yamwitaho shituneza amatwi ngeze mu rugo naratunguwe kuko nasanze Sonia yavuye gukora shopping Sonia yaravuye kugura ibintu byo kwitegura umwana wacu shituneza amatwi umubwije ukuri imijinya yose narinzanye nzi ko ngiye gushwana nawe imijinya yose yisiyoyoka aho ni naho nahise mbona ko umwana wacu noneho habura gake ari mu nzira umwana wacu agiye kuza nirebye honde ubuzima bwanjye mbona ko kwa mugana imeze nkaho ndi ngenyine mbona ko ngiye kubona bene wacu ko ngiye kubona umuryango bakajya banyita daddy bakanyita papa nanjye nkavuga ko mfite umuryango nitegereje Sonia numva ndigaye sinigeze nanamubwira nabi ngo ko yagiye gufata amafaranga baby uhaje ku kazi sangahe naje nsanga uri bize nguri mu bintu byo kubara muri depot nashatse kugukorera surprise babura niyo mpamvu nabikoze muri buriya buryo nta kibazo bebe nuko nyine ari umwana wacu ariko ari n'amafaranga ya business sibyo abari amafaranga agomba kuzenguruka akabyara ari mu kazi ugomba kumbwira nka yafatira umwanzuro cyari ibyo ndabizi ariko mbabarira nuko rishari niba byakubabaje harano ndi mu kibina bazayansubiza kwa gatano harano ndi mu kibina bazayama kwa gatano nibwo nzafata nuko rinzahitanya gusubiza niba byakubabaje eh cyari kuguza twende twiza wow nari byo twende yari yagoze twari twende twabana nibindi bintu bikenerwa byo ruhinja hoya narabirebye ahubwo ku ruhande rwanjye nti imibare amafaranga 2030 yari yakuye ku kazi nabonye ko bidahagije nkongera andi mafaranga mubwira ko nagira n'ibindi akenera agomba kubigura nta kibazo sena nabona nayo ngari mu kibina arimo wenda akagura n'utundi tunashaka mwana wacu azaba afite ibintu byiza rwose azaba afite ibintu byinshi hoya shituniza amatwi umutima wanjye numva ishaje makanyamuneza numva ndishimye mu gihe ibintu byanjye navuga ko byari byifashe neza hamwe na Sonia ariko umutima wanjye numvaga ntishimye numvaga ntishimye kubera umunezero Sabrina yagiyemo numvaga nkumbe Sabrina pe umukobwa wa mama Kamikazi kuko mu buryo bufatika kandi bugaragara Sabrina yanyiciyeho communication yanjye nawe ntago igihagaze neza ya nitwe ngiye kujya duhuza rwose ngo tunavugane namenye impamvu nta yindi ni Derek niza niwe umuzungu avuye muri Canada amwakira Sore waje aje kunsura ngo sagiye gutangiza business naha mu kinigi ngagiye kwafungura hoteli nkamuhuza na Sabrina akarariwe none aramuntwaye ndetse kugeza muri iyo minsi Derek yambwiraga ibyajyaga mbere byose hagati ye na Sabrina batangiye urukundo ndetse ikigaragara ariwe ari ku ruhande rwe no ku ruhande rwa Sabrina uri wese yaguyemo uri wese abirimo neza ngira ngo niyo mpamvu Sabrina atakinyikoza sigameze nk'umusuzugura ku rundi ruhande natangiye gutinya Sabrina urukundo rwose twahanye udukoryo twose twakoranye kanya nka kugombye isa nyimbagirwa kwagira ngo ntigeze nankunda byari nk'ikinamico gusa wenda twakinaga naratinye rero ndavuga n'ibitsi ibintu Sabrina ankozaga kata communication mu kanya nka kugumbya nabikorera n'uyu mwana w'abandi nabikorera Derek kandi ari nge wabahuje na Derek ntaramubwiye ko nigeze nkundana nawe eh ariko se Sabrina wa mukobwa we bundi ibi bintu ubirimo serieza cyane uratangiye yima uratangiye oya nyine kubimenya Sabrina niba hari amahirura rukundo rwose ukamba hafi ukanyitaho kugeza ubwo navuye mu byanjye ijana ku ijana biriya byose kuba warabikoze nta marangamutima na macyo mfitiye ibi byo uzabyitwara mute ergaima amarangamutima urabwirwa iki sinikiz ko ntari nyagufitiye nari nyagufitiye cyane ahubwo icyo ntakoze sinigeze nemerera umutima wanjye ngo ugukunde wari ufite undi muntu kandi narabibonaga rero sinashatse ko ari njye wababara nyuma ariko Sabrina uriya ntahagara umugore wanjye ntubizi se ndabizi ariko ibuka ko afite umwana wawe mu nda uragatose mugaterura ikibondo ntimuzaba mufite ikibahuza kinini se none se Sabrina Derek uramukunze Derek uramukunda cyangwa ima sinzi magambo nabikubwiramo ariko ngiye yo ndi kumwe nawe mba numva ndi free kuri yo ngiye mba numva nisanzuye kandi nawe arankeneye none se uzi ute niba muri Canada nta wundi mukobwa afite bakundana oya Sabrina sinakubwira wenda ngo birandya cyane cyangwa mbafitiye ishya ariko mwakundanye ari ngiye wabahuje ariko sinkeneye ko wenda nyuma hazabamo ikibazo gikomeye kuko mwese muri inshuti zanjye oya Sabrina rega n'ubundi turabavandimwe reka twigire nk'abantu bacitwe wenda tugakundana cyangwa tukabikora alright reka twigire nk'abantu twikanze byaducitse sibyo hanyuma wikomereze na Derek imari ku bundi wugira ubwenge
Kwa Sabrina, ndeka mwifurize ibyiza. Ndumva ko wenda byaza tuma nawe wumva unezerewe kwisanzura hamwe na Derek. Mwese muri inshuti zanjye. Derek rega twabanye igihe kinini, ntari ibirye kabisa uriya muzungu arisobanukiwe kandi nawe arasobanutse tu. Ubundi Sabrina nakubwira ngo muzamukane mwigire muri Canada, uzaba uri tayari. Nose ngiye bakubwiye ko ubundi hari kimfashe ntari ibi rwose. Twagenda ariko buriye. Icyo navumbuye nuko Sabrina amaze kwiyumvamo cyane no kwisanzura kuri Derek. Kandi navumbuye ko ari byinshi bampisha. Naravuze ngo reka murekire amahoro ye y'umutima yisanzure nkuko abishaka. Shitoneza amatwi nagerageje kugira ngo ntaza kubibabariramo ariko ntibyari byoroshye. Kindi kandi sinashatse kujya ntaha wenda ngo ningera gati wanje mujinyo wanje nkuture Sonia. Icyo nakoze nge naragendaga nkitindira mu kabari nkanywa inzoga. Nkanywa inzoga ariko nkikanga none ntangiye gutekereza kuri Nyambo. Nyambo shiri wanje twatangiranye, shiri wanje wa mbere. Nyambo twakundanye igihe kinini cyane. Kumwikuramo 100% ndetse no muri Korea twararaga tuvugana buri joro. Kumwikuramo rero byarananije 100%. Iyo nkweye buryo niwe ntekereza. Nge navuga mu kabari ntaza nkita nirambika nkiryamira. Icyo nakoze amaranga mutima yanjye n'umujinya wanjye nahisemo kubifungirana mu mutima. Cyo nibuka munsi umwe nari nibereye mu rugo ndimo ndirebera movie ndeba filime Sonia ari mu cyumba ryamye. Hari nimero nshyashya yampamagaye muri telefoni ida savings. Ariko ndebye iyo nimero mbona atari ubwa mbere ari nkaho nyinsi. Mutima wanjye mbona uri kanse. Nkimo niyo nimero. Nakabuza. Mitsa nyisanisha na nimero ya Nyambo. My high school girlfriend. Mbona kare Nyambo mpamagaye. Niwe. Ima. Yes. Bita bimishusho nibuka kera cyane ukuntu twajyaga duhamagarana. Nisawa ninde tuvugana? Nimero yanjye waranayisibye? Ya nimero ntago isevinze ntago nayimenye. Bivuze ngo nijwi ntago ryibuka. Ninde tuvugana? Reka kwijijisha ni Nyambo wawe. Ko hanje tenda wa murezi we kandi baragutwaye. Uyu munsi usabigenze bite kumpamagaye? Ndagukumbuye rega buri munsi ngenda gukumbura. Nize ngo ngucokoze gusamenye uyu munsi ukomeze. Umerewe neza ariko? Abanjye yemeze bo kabisa ndashima Imana. Shuto neza amatwi mugiye naganira na gana Nyambo umutima wanjye warateraga ndetse ugatera vavu. Icyo nibonyeho nuko buri gihe iyo hari ikintu kimuje na Nyambo hari intege nke zita zinzamo hari intege nke nifitemo kuri Nyambo. Uracyari Kigali? Yego. Washatse umugore? Oya ntago ndashaka. Okay ndashaka ko duhura none tukabonana. Sibyo Yima ntago nari muri Kigali maze icyumweru nje. Bindimo no kuri ndumva ashaka guhura nawe. Oya Nyambo ntago ndafite yo kuva mu rugo uyu munsi. Wendejo. Shashaka nk'amasabiri basi tubonane. Sibyo Yima? Shasi byo please. Oya mpakanya nzakubwira Nyambo. Nakubye telefone nuko ndiruhutsa umuntu uvuye kure ariko umutima wanjye warimo gutera cyane. Nari bimbayeho nka buri mpamvu. Ninjiye mu cyumba nsanga Sonia. Sonia yicaye yitwikiriye ubona ari gutekereza ibintu byinshi. Ubu ninde mwavuganaga? Sonia uratangiye. Ariko Yima uzi ko nge nkwihanganira cyane buriya ufite ibintu byinshi unkorera bitari ku murongo pe. Niba ubikora ubishaka wabigambiriye niba ari biba bigucitse ngiye byaranyobeye. Ariko Yima ngenda twite nkwita umwana wawe ubundi ukunkorera ibintu nk'ibi koko ubumva bikwiriye. Ubundi sumbyise sica urubozo naba nkosheje. Ariko Sonia reka nkubaze ikibazo. Nigeze nkubwira ngo uvi wanyuze kuba hano. Hanyuma se igihe wambwiraga ko ushaka kuba hano nigeze mbyanga? Ngaha ibyo byose reka tubyirengagize. Waraje uri hano. Wigeze uburara? Aricyo wigeze ubura? Nagurya? Nturyama neza? Ngambwira hari ikintu ushaka hose? Basi none reka tuvuge ko ushaka ngo ubuzima bwanjye. Ngo ubuzima bwanjye se noneho? Nduvuga ngo iyicara rubozo hari icyo nakwimye? Rema twivuga amagambo menshi. Nanjye sindi umwana. Nta rukundo nyereka pe. Erega Yima ndarukeneye. Niba ntanarukeneye n'umwana wawe mu nda ararukeneye. Ubu ngubu wabaye umuntu wo kunywa gusa ukaza wanyweye mvuze ngo ubuza wasinze wanarakara. Nakubaza n'impamvu ntumbwire. Oya Yima sindi umwana. Maze kuvumbura ikintu kimwe. Maze kubona kutankunda pe. Oya Yima ntago nkunda. Erega Sonia ikibazo si iby'urukundo cyangwa iki? Ibi byose kugira ngo mere gutya wenda ngo nza nanyweye cyangwa ibiki ngo nkubwira nabi byose niwe wabiteye. Ntubizi neza ibi byose ntago nari mbyiteguye. Urabizi pe. None se ubwari nkawe ishyira umwanya wanjye. Urashaka ko mbyitwaramo gute? Umva reka nkubwize ukuri Sonia. Nuramukunda nabyaye. Kuvuga ngo tugiye kubana ngo ngiye kugushaka. Nzabanza mbitekerezeho. Ibisa ni itegeko ngo kuko twite duhite tubana. Nimbona bikwiye tuzakora ubukwe tubane. Birenze kuri ibyo oya pe oya. Reka nkubwize ukuri hakiri kare. Utanabyisetinga. Wishyiraho igitutu mani. Niba ubona ngutinza shaka uzakwihutisha gushyira mu mago. Uko bimeze umbabare kandi kuba nkubwiye nabi. Ima mbona arasa nk'uwenda kurira. Sinabyitayeho sinigeze musubiza cyangwa ngo murebe mu maso. Sonia nahise musezera mubwira ko hari ahantu ngiye kujya ko ari gahunda yihutirwa mfite. Nagiye mu modoka ndayatsa nuko njya guhura na Nyambo.
ngeze mu mugi imvura yatangiye kugwa ndetse mu muhanda harambutiyaje sinzi icyo ari cyiteje ucyo yarambwiye irambwiye ko nerekeza inyamirambo tukabariho duhurira kwa mushuti we foreni gabanutse nibwo nakomeje urugendo njya guhura na nyambo inyamirambo shiri wanjye wo muri secondaire umukobwa nakunze cyane bakamuntwara bakamushaka yarambwiye ka nkumbuye ambwira ko buri joro ahora nkumbura muri ako kanya Sonia nta kindi yakoze iyo nyandikiye message nyinshi zimeze nk'ibitabo zimwe zimeze nk'izintera ubwoba izindi bigaragara ko afite imijinya oya naye nahisemo kujya guhura na nyambo kubijyanye na nyambo izina nyambo kwihagararaho byahitaga bimvamo ntabyo nagiraga mu buzima keretse atari nyambo nyambo twakundanye igihe kinini kandi twagiranye ibihe byiza cyane kuva nkiri muto niwe urukundo rwa mbere my high school sweetheart rero nakomeje urugendo ibya Sonia sinigeze mbyitaho nubwo yaranyendikiye message ambwira ngo arumva ninde yavamo naragiye ngira aho nyambo yambwiye turi buhurire hundi bumusange kwa mushuti we ndetse kubera imvura nabonye umuntu asoka afite umutaka shutuneza amatwi turagukunda cyane uri mu z'urukundo mix nibitara kuri subscribe kuri subscribe duhure mu gice cya gatandatu ibikurikira turabigufitiye ese Sonia azakuramo inda ese nyambo ko agarutse mu buzima bwa ima biragenda bite we love you so much peace and love.